muraho neza. Amazina nihita ariko abantu benshi bakunze kwita kakajwi. Ora wita abantu ngo ni n'imihirimbiri. Ibi biterwa n'iki? Nuko harimo abantu batwimaga ibintu. Usanga umuntu yatetse, ugasanga umuntu yatetse ariko ari kukwima. Aha kubera iki noneho yewe wifashe ukanyita ingegera? Niki nakwimye hari gisobanura? Wakikubaza wagisobanura? Ko nakwandikiye mu gikari kugira ngo nzamuruka byanga. Aha nibyo byatumye unyita ingegera. Ariko mumbabarire. Muraho neza mwese Banyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, mbanje kubasuhuza mu byubahiro byanyu. Rero nagira ngo muri uyu mwanya tuganire muri bimwe mwagiye mubona hanze aha. Hari video yigeze gucicikana hano mu Rwanda, ndetse ngira ngo buri munyarwanda wese yarayibona. Ntabwo iyo video rero yakozwe hano mu Rwanda gusa, yageze henshi ndetse yagiye irenga n'u Rwanda ikajya mu bihugu by'abaturanyi. Iyo video rero nta yindi mvuga, ni video ya kakajwi. Ngira ngo nyivuze mwese mwayumvise ko mwahise mubyibuka. Ariko iyo video nubwo rero yageze hanze bantutse kuriya, nababwiye ko nzagira icyo mbikoraho. Ntabwo nari kubireka kuriya gusa ngo bantuke akagegera ngo ndimbwa, akanuka ngo nta sambu yacu kanyaze. Ibyo se byarandakaje cyane, fata umwanzuro wo kubizana gutya. Ni nayo mpamvu rero uyu munsi nabazaniye kakajwi, ndetse nabazaniye na se gatanoze, kugira ngo rero basobanure impamvu bantuse. Ntabwo rero nabyiherera na gutya. Aha reka batangire babasuhuze, duhere kuri gatanoze. Muraho neza nyakubahwa, ndasuhuza abanyarwanda bose badukurikiye n'abandi aha nibyo bagiye batandukanye. Ngira ngo hari nishimiye kuza kuganira nawe. Aha nibyo, nta kibazo. Kakajwi nawe suhuza abantu. Muraho neza. Amazina nihita ariko abantu benshi bakunze kwita kakajwi. Aha nibyo bakuzi kuri kakajwi. Ahubwo twebwe twigeze no kugira ngo tuguhindurire izina, tube twakugirira neza ngo tukwite kakabwa. Aha iryo zina ntabwo wumva ko rigukwiriye? Oya, na data arabizi. Aha abizi gute? Kuko iryo zina ko twabonye ari ryo ryakubera. Kakajwi nabonye ari akazina rwose data subizi. Nakakera nashakaga cyane. Aha reka rero ntabwo mbizi ibyo bya kakajwi. Nanjye nagiye kumva numva ngo witwa kakajwi, siryo zina ryawe. Kari akazina ka data ari kuvuga rwose ntabwo kareke. Muri iyi minsi kugira ngo urubyiruko rwumve ko natwe duhari. Ibyo rero nabyo nta kibazo. Aha rero nafashe umwanzuro wo kugira ngo mfate indege nze muri Amerika, nze mbazane hano. Kuba twaje hano rero ntabwo twaje guseka, ntabwo twaje gushinyika. Ibyo mwakoze murabizi. Nyakubahwa ibyo yakoze. Aha ibyo yakoze, ariko nawe ushobora kuba warabigizemo uruhare. Nta ruhare nabigizemo nyakubahwa, usibye kunanirana kw'abana. Aha kuba warabyaye imbwa gutya ukayireka igakurira muri iyi nzira, wowe bitewe imbwa yo narayibyaye nyakubahwa. Ngira ngo wabyaye imbwa ntujye kuyita, byagenze bite? Nagerageje iki? Ntabwo guseka rwose yewe ntabwo naje guseka hano. Yego nyakubahwa, ni ibintu byambabaje. Imbwa nagerageje kujya wabyaye imbwa koko?
wanabyaye imbwa yo wifata ukajya gutuka umuyobozi ukifata ngo naka ngo ibintu nk'ibyo nk'uko nabyumvishe. Nashakaga hiti. Washakaga hiti waba uzi aho uyishakira, abazishaka bose banyura muri iranzi. Ariko narayibonye. None ko wayibonye yakumariye iki? Abantu benshi basigaye bati ngo kaka. Abantu benshi bahe ko bose bazi kuri imbwa, ibyo waba ubizi. Ndetse nimba ari data uri kugenda byamamaza muri iyi minsi. N'ubundi uri imbwa urabizi nawe, guhera mu 2006 nirwa nkurihira ibitoki bya Sibomana by'imineke warabimaze, Hamuduni bisheke yirwaga munigiramo yarabimaze. Ibyo bintu ubundi wagiyeyo gute ko nagiye kumva ngo bamurambe? Mwe murese tubanze twanzure ibyo byose ntabwo narimbize. Uwo murihiye kubera ko yagiye yibi bintu hafa. Ibi bitoki nyakubahwa nigize gusanga bamumanitse hejuru ku gitoki bamutendetseyo. Byabara bana by'urugomo gusa. Nta rugomo wari umaze gukura warahirimbanye uwi mukuru. Aya mutubabarire rwose. Wita abantu ngo ningegera. Nimihirimbiri. Ibyo biterwa n'iki? Niko harimo abantu batwimaga ibintu. Ugasanga umuntu yatetse ariko ari kukwiba. Kubera iki noneho yewe wifashe ukanyita ingegera? Niki nakwimye hari gisobanure? Wakikubaza wagisobanura? Ko nakwandikiye mu gikare kujya ngo nzamuruka byaka. Nibyo byatumye unyita ingegera. Ariko mumbabarire. Niki gihamya ko ari ngiye wandikiye nkabyanga? Niko nakwandikiye kwisuma. Wari wizeye se ko ari ngiye uri uyikoraho? Nama wangishije winzana muri ibyo bintu by'ubugoryi by'ubuhomora wabyikoranye wenyine. Sinzi ngo wagiye usombereye indege ndakubura ndarangisha u Rwanda rwose ndaheba ndiyakira. Ubundi wagiye ute muri Amerika? Ibyo rero kujya muri Amerika nabyo rwose mbabare ko namututse ariko nashakaga. Hano ntabwo twaje gusaba imbabazi. Niba ari igihe cy'imbabazi kizaza, ariko uyu munsi ntabwo ndashaka ngo musobanure. Yewe kuntuka ngo ndingegera gutya bene kariya kayini ukansereza mu bantu, abana bose bazi ko ndingegera. Nyakubahwa ngakakunyuza mu idirishya ngo burya akabwereza. Ibyo uwo mucyo rero yazanye hano mu gihugu. Ngira ngo hano mu Rwanda hari abantu benshi bagukurikira. Benshi cyane no mu burasirazuba bwa Afurika. Rero ntukabyishimire nabiri ko bagukurikira n'ubu bwaba bagushakaho nta kizima rwose. So rero ndagira ngo mubanze murebe igikorwa turimo. Twaje mu biki? Twaje mu biki? N'ubu ntabwo urumva icyakozanye hano. Ndi kuva muri kushinza ibyaha agasaba imbabazi. Ibyaha se ntabyo ufite? Nta makosa ntabwo ari ibyaha. Ko datanozaga kera igisuku igira isoko. Ntabyo namutoranya. Gatanazi rero nawe sobanurira impamvu. Nyakubahwa imbwa kuva yavuka. Nawe uri kubyumva ariko? Nawe uri kubyumva? Bitewe no kunanira. Ntabyo byakire kuko uriyo nabyo nta kibazo. Niyo nyakubahwa. Nashatse kuyiroha. Washatse kuyiroha we? Bitewe no kunanira. Njye ubwanjye nifatira umwanzuro mboha imbwa. Uramuboha? Ndamuboha. Ngiye kuyiroha ndanayiroha. Ariko irarohoka iragaruka. Sinamenye uko yagize. Iyo umujyana muri Nyabarongo ntabwo uzi Nyabarongo ahiba. Namutwaye mu kiyaga nyakubahwa. Oya nabyo ntabwo nshaka kuba. Ndabibaza mama kunanya. Nawe nagagushyigikiye uri imbwa n'ubundi watunaniye. Sinjye kuzana umugore. Ubwo twagize amahirwe nyakubahwa ndifuza kubasaba ko mwamuntwarira igabiro. Bakajya kumuncurangira nka radiyo byibuze. Aho twaba tumugiriye neza kumufata. Basi mu mutwari igako. Igako se ni umusirikare. Nyakubahwa sinjyana mwamutwara. Ukajyana byaba byiza ukanamujyana Rusororo bafungirwayo. Ko numva mu nyanga nyakuba kandi ndi gusaba imbabazi. Oya rwose kuguha ikibanza. Nyakubahwa azi ko gashobora kuzarenga iwawe akacika.
oya rwose njyewe nabyigiramo ntabwo yazabona hanyura ariko bibaye byiza nabyo tuzamushakira ikibanza hariya i Rusororo ibyo nabyo nibyo ariko kagire ibyo mbaza Gatanazi aha uyu mwana wawe nubwo yigize ingegera gutya yego nyakubahwa iyo urebye ejo heza he ubona azamarira iki iyi si ndetse n'igihugu nyakubahwa ariko atugurira akawunga ariko yigize imbwa kuko yirwa tukana aha abagurira akawunga kandi njye nawe turayirya rwose ubu nta nzara ikitwica ariya mandazi nayo njya mbona azana ni mwebwe abayazanye nyakubahwa yadukodeshereje moto izajya ituzanira amandazi ariko arya murumuna we hanyuma se iyo moto yazanye ni nzima izazinde bita ibicugute aha birumvikana byo ntabwo imbwa nk'iyi yabona moto si koko na korari nazanye ntabwo mwayikunze iriya korari ahubwo ndifuza ko mutandukana nayo kuko iri kugushyira mu makosa menshi ukirirwa utukana aha iriya korari yazanye nayo ndagira ngo rero ya ni korari yirwa inywa ikigage gusa data cya kigage cyawe ntabwo twakinywe tukarwara inzoka sinzi impamvu azana korari ngo niyo kuririmbira abantu iriya korari ikwiye kuririmbira amasazi nibyo ngewe mbona byayibera yego kuko nyakubahwa ibiri gusakuriza abantu mu matwi nyakubahwa mu byo nendaga gusaba nasabye kimwe ariko haburaga utundi tubiri sinzi nimba mwanyemerera twabadusaba nabyo nta kibazo gira vuba tureba ko ikindi kintu ndifuza ko mutazongera kumurekura ngo ajye hanze nubwo agenda buforode gasombera imodoka ikamugeza i Kanombe yamara umugezi i Kanombe ngo agasombera indege igiye guhaguruka ikamwambukana nimba ari umuzimu nimba ari iki nibyo ahoramo nyakubahwa aha n'ubuzima ariko nabyo biramusa ubundi ariko nari ndi Burundi n'abantu baho barankuze nyakubahwa turagusaba ko mwatubwira neva iyi mbwa yazongera gukandagira mu Burundi izi itakatishije asigaye ajya mu Burundi hose ajyayo nyakubahwa sinzi uko ateye aha ngira ngo ibyo bavuze ariko nasanze abakobwa beza data we ntabwo uzabyara imbwa ngo ijye gushaka umugore ntawe azabona rwose ariko nyakubahwa buriya mu bantu bose buriya umwana ajya bikirara ntabwo hano niba ari ubwoba niba utariye hariya hari ibijumba ugenda urya ariko uvuge cyane usobanurira abantu ikintu nyamukuru nifuza ni uko mu bakobwa bose bari mu Rwanda mwazandebera umukobwa rwose mukashumbusha ubona ko hano mu Rwanda twabona umukobwa duhimbwa ko nabaye umugabo babuze aho tubashyira se nyakubahwa rwose wabaye umugabo ryari ntabwo nyigutuka nta gihe ndabona nisubiyeho ntabwo nyigutuka ejo bundi natetse neza rwose nyakubahwa ibirayi watetse ibirayi wumva ko rwose ari bwo ubaye umugabo ariko uranyumvira uyu muhungu nyakubahwa n'imbwa guteka ibirayi nibwo bugabo turangira umugabo akarega kuntuka nyakubahwa bamumanitse mu bitoki so mana yamumanitsemo yamukubitaguye nagezeyo gisohora ijambo yera kitagira ubwenge ngo panga uyu muhirimbiri ngo wari wamfasha kandi bamusore data sigara cyari umuhirimbiri n'ubundi ariko ubundi wowe ko mbona ugifitemo imbaraga gake gake ni ukubera iki kano kagegera kakunaniye nyakubahwa naranize narakubise waranize se kubise najugunye umugozi induba naraziritse amakamba yose byaranze nyakubahwa nari naragize agahenge cyaratorongeye none mwakigaruye oya kukigarura byo ntabwo nibyo twagize ngo dufate imyanzuro ariko jyewe hagati aho mbabarira ababyeyi ukabyara uzi ngo ubyaye umwana hajya gusanga aho kugira ngo witwe umubyeyi ngo warabyaye ugasanga nacyo kikwita iyegera ukabyara aho kugira ubyara umuntu ukabyara imbebaho ukabyara ingagi sinzi impamvu nabwo nagiraga ngo ngusaba akantu gatoya kansabe nyakubahwa hano mu Rwanda rero dufite pariki z'ibirunga mugafashe mukakaduha tukakajyana hariya muri pariki bakazajya baza kugasura rwose nyakubahwa kumva mugiye kunyanga burundu cyokora yari yarisubiyeho
muri ino minsi amaze iminsi yarisubiyeho arimo agura akawunga afasha abakene buhoro buhoro kuko ibyo bintu abakene se yafashije bande hari abakene muri Amerika yafashije abantu yafashije Nsabi nyakubahwa Nsabi hano mu Rwanda yamufashije iki se ko ntabyo nigeze menya yamuguriye imigati n'ibirayi umuntu w'umugabo afashe imigati nyakubahwa nacyo ni igikorwa gikomeye kuko n'ubundi rero yarigize intagorwa nta kintu agikora ntabwo gufasha imikati ariko muri minsi ngenda no gushaka ibintu byinshi nahereza abantu mu minsi mikuru data nza kugura igikote cy'abakene cy'abasaza gishyira ku birenge cya kintu bitaga isi nabwo uzawukoze mwana wanjye ariko nubwo uri imbwa uracyamwita umwana wawe hano ntabwo isuku igira isoko niko nakubwiye rwose nyakubahwa isuku igira isoko njye mfatanyije nawe ubugegera ugira usaga umuryango wacu wa kera bari bari wamuhirimbiriwe nyakubahwa rero hano ntabwo twaje kugira ngo dutongane ibyo mwatonganye byose tutari kumwe hano ngira ngo urugo rwanyu rwajyaga rusha byo biragaragara nyakubahwa yantwikinze 3 nzimukamo ni wowe woroye ingegera nyakubahwa bwo imbwa yo narayoroye irangirananira ariko ngo yigeze kugutwika umunwa nabyo nabyumva yarantwitse gusa se ni wowe wamworoye rero kugira ngo ahubwo azagutwika n'amano yaramaze nyakubahwa azakuramo cyari cyaragiye nicyo narindi gushima ariko nyakubahwa ari kwisubiraho ariko hari ibyo mperutse kumva ejo bundi ngo nashimye Imana rwose numvise ngo kapfuye njya kubona mbona ingegera iracyahari njya kubona mbona gashize video hanze gashinyitse narinzi ngo karapfuye rwose ngo turagakiza rwose nyakubahwa ingegera nanjye nayo nzi ko nyiki mbone ahubwo irampamagaye ngo pangi numvira gushinyika amenyo rwose nyakubahwa abagera n'inzima nyakubahwa bajya bavuga ngo imboga mbi zijya ziva mu nkono abanyanga bose bazapfa mbere yanjye waciye uwo mugani ntabwo agihari rwose ibyo biroroshe gufata imboga ukazikuramo kugufata wowe tukagukura muri ibi bintu ujya ukora ni ibintu byoroshye rwose nyakubahwa ngenda mudasaba imbabazi ntabwo uva hano rwose ntabwo usubira muri Amerika ujya wiratisha ukanuka ngo ningegera ukabona uri muri Amerika ukumva ko ntazakugeraho wajyaga wiyumvisha ngo uri kure ukanuka ugatuka abantu bose ndagira ngo nkubwire rero muri Amerika ntabwo ari kure kugerayo nkakuzana nk'uko nabikoze ni ibintu rwose byanyoroheye ndagira ngo rero ibyo wakoze byo kuntuka ubanze usobanurire abanyarwanda bose muri rusange ntabwo ngewe nshaka ngo usabe imbabazi jyenyine usaba igihugu cyose cy'u Rwanda ndetse n'abandi bantu basanzwe bumva ururimi rw'ikinyarwanda ibyo wanshizeho by'amafuti ubisobanure rwose kandi nuza kwisobanura nabi nta kabuza mageragere hano zirafunguye murakoze rwose nyakubahwa dukoze iki hagati aho wamumaye akanya ngiye kwisobanura no gusaba imbabazi nibyo komeza kandi ntuzanemo bwabo ubwo ujya ukora rwose nyakubahwa sinzongera na rimwe kuvuga ko uri umuhirimbiri ibyo bivuze ubikuye ku mutima yego ngira ngo rero na Gatanazi yabyumviye ikindi cya kabiri sinzongera no gutuka abantu bose kari ingegera nushake rero uzajya utuka abazungu gusa ariko nugera ku muntu wa hano uzajye ushiraho powe ikibazo n'abazungu baranyiyamye ubwo rero niba barakwiyamye nta kindi rindagira shaka iyo ujya ushaka ikindi wakora numvise ngo muri Amerika ushatse wagaburira n'inkoko nabyo cyangwa ukazajya uziherehera nabwo
ikindi nazongera ni ukutekereza ni ukuvuga yuko nzagufata nkakumanika utubuno nkadukubita. aha none se ibyo wabivuze koko wumvaga ko wamanika ni isazi waba umanitse n'imyenda cyangwa kwa kundi ufata imyenda wafuze ukamanika ku mugozi? nari nahaze urwagwa Gatanazi yanyohereje rega. aha kuki rero wishyize mu rwagwa ukingana gutyo? Nikindi bidi bya data tutayikatira ibiryoshye. ariko Gatanazi nawe ushobora kuba ari uzana ibi bibazo byose njya muno. Amagambo menshi yajyaga yanuka kera maze gukura kuko n'ubundi cyuma gutukaga nicyo nawe wafataga nanjye numvaga kubikoresha rwose nyakubahwa rwose. birumvikana wagendeye kuri so. so wakubyaye Gatanazi. Mama we ni umuntu mwiza. aha reka tuvuge bari hano gusa ntitujye mu byanyuko. ariko se uramabariye kanze turaza gufata umwanzuro nyuma twabitekerejeho. aha Gatanazi rero nawe sobanura impamvu ari wowe watumwe ajya akora ibi bintu byose ajya akora. avuze ko ari wowe yajyaga abikuraho, hanyuma nawe ukaza ukasama hano ngo yarananiye ahubwo ubenza wowe umoka kumurushya. Gatanazi nawe ajya kuvuga mu mavidewo yose njya mbona umuhungu wa Gatanazi, nkibaza uwo Gatanazi avuga yewe ngatekereza Gatanazi ngo nawe uri umugabo, kumbi ni wowe wamwigishije ubugirira. hanyuma asobanura impamvu nawe hano nibiba ngombwa nawe ugume hano ntabwo usubirayo. nidusanga ari wowe uri mu makosa urasigara hano rwose. nidusanga kakajwe ari wowe uri mu makosa ariko ngira ngo we yamaze kwisobanura, hanyuma wowe sobanura ibyo akuvuzeho. yego murakoze nyakubahwa. aha nta kibazo. ngira ngo ahari bajya bavuga ngo ikibyarira kirigata. iyi ni imbwa yanjye koko ibyo avuga. kubera icyo ukomeje kumwita imbwa ari wowe numva wamutoje gutyo. nyakubahwa ibyo bintu ntabyo namutoje, ni ukwirwanaho bijyanye n'uko yagututse. wirwanyeho kugira ngo umutoza azajya amukira abantu kuriya. niwe wirwanaho kugira ngo agusobanurire amafuti kandi namwe murabikurikira. hanyuma ibyo yabivuze amatwi yawe yari arihe? nyakubahwa ibyo bintu yavuze ntabwo ari byo. ntabwo wigeze ubyumva ku buryo wamunyomoza nabyumvise nanze kumuca mu ijambo nyakubahwa bitewe na disipurine mwadutoje. noneho kakajwi wamundutishije nanze kuguca mu ijambo. kano kagegera niko warese guca mu ijambo. nanze kuguca mu ijambo nyakubahwa. aha ni njyewe kandi njyewe uri kubikora. waya nyakubahwa nuko mwampaye ijambo. aha cyakomeza twumve nta kibazo nabyo. yego iyi mbwa rero kuva 2006 yamye yiba. ndabyumva. inywa ibisindisha mayoga n'ibindi irananira pe. ngira ngo nababwiye ko nayihambiriye ngo njye kuyiroha iranga, imboga mbi zanga kuva mu cyungo biranga. ariko Gatanazi nawe rero hagati aho sinzi impamvu hano hakiri abagabo binjije nkawe. umwana ungana gutya ngo yageze muri Amerika umunsi wa mbere asoba mu buriri, anyara mu buriri uramufata murabimesa amashukura yamesa nyakubahwa wayameshe. iyo ushaka uburyo ujya gutimbwa cyangwa ukaba wamukuramo ururimi rwose ntabwo njyewe ntabwo mbyumva nyakubahwa. kubera ko bivuze ko hano mu Rwanda yajyaga asoba agatembesha imyuzi. nyakubahwa nari naramusasiye ibyatsi ngo ajya biraraho. ariko ugeze muri Amerika aryama kuri moto. namuguriye igisura nyakubahwa ntago akibikora. iyo abikoze mukuramo nkamuboha amaboko nkakubita utunyo paka dutose akabyimba ntabwo abiheruka. by'utunyo ni wowe wabimutoje? ntabwo ari njye wabimutoje nyakubahwa, gusa naratwereje ndadukubitagura kugira ngo atajya aguma kunyaragurika.
aha iyo Kandi ngeso yayiciseho iyo ngeso rwose amaje kuyicikaho ntago akinyara ku buriri. Nyakubahwa rwose ari n'ibyo mutari muzi, iyi mbwa amaje kuyita gatatu hano muri Amerika, nimuka nyito kwayo umaze kumuta ikaza inshoreye nkavaho n'imigira no gucirira buriya niko bimeze. Nyakubahwa bamutaye waramucirira. Nyakubahwa naramutaye ariko imbwa yagumye kumbana imbwa sinzi ikizayinkiza. Hanyuma rero ibyo byose mwavuze, ibyo mwasobanuye guhera ku munota wa mbere kugeza na n'ubu nta kizima numvisemo rwose. Ariko ibyo mwavuze, ibyo yavuze, ubwo yavuze, ibyo yakoze byose nabyumvise. Sinzi niba bizagera ku banyarwanda ari ibintu bizima. Yasobanuye ubugoryi ntabwumvise, ariko ntacyo rwose numvise, nta bwenge agira. Hanyuma rero katube tugize ngo ngira ngo abakunzi banjye mwese ndetse n'abanyarwanda mwese muri rusange ndetse n'abandi bantu b'abarundi nabo ndabizi bajya bakurikirana imbuga zanjye, ndetse n'abandi bantu bari muri Amerika bamwe babonye video yanjye. Nibyo navuze ngo njye muri Amerika mbazanire gatanazi hano, nzane kakajwi hano, basobanure impamvu banyambitse isura mbi bansebya hano. Ariko ibyo bansebeje byose mwarabyumvise, murabyumvise, nta kizima kirimo rwose. Ariko jyewe mu bushobozi bwanjye mfite bwo kwihangana nta kundi nabigenza, ni ukubajyana amageragere mukamarayo, nabwo ni ukubagirira neza, mukamarayo nk'icyumweru cyangwa icyumweru n'iminsi ibiri. Hanyuma video kakajwe ajya akora akazikorera hano Rusororo, yamara kuzikorera Rusororo rwose kamera tuzajya tuyizana. Nakora ibyiza nta kabuza azasubira muri Amerika, nazana ibyo ajya azana nk'ibyo ajya avuga azatura hano Rusororo, ntabwo ateze kuzayivamo rwose. Gatanazi rero ngira ngo wabyumvise, turasoje. Ubwo wabyumvise rero nta kibazo, reka mbanze nshimira abantu mwese mwakurikiye iyi video. Mbibutsa kugira ngo mukore subscribe kuri channel yanjye Isumo TV, na TikTok hose mujyeho mukore follow, ndetse na za Instagram zose mujyeho. Barangira urubyiruko hano mujye kuri channel yitwa Boomway, nabyo murebe ibikorwa bikorerwaho, dore ko bahugura urubyiruko. Iyo Boomway rero nayo ngira ngo kakajwi turamufata tumujyaneyo, bamuhugure, bamwigishe kubaho, kubana n'abantu neza. Abanyarwanda mwese ndetse namwe inshuti z'u Rwanda, murakoze cyane, murabeho.